Nese ticho yahageze. Eh, ticho yahageze. He? Ahubwo banguka coaching igiye gutangira. Ah, yewe umwarimu nawe arakabyana kuri kw'Imana. Ama coaching ya buri mwanya buri mwanya buri mwanya. None ushize twigiye musi igiti. Ubuse ubwo turigira hera. Ngo hanze. Ari yicaye? Eh, yicaye hanze niho yicaza amatako yombi. Igira hirya tuvugane. Umva buraka. Rero wowe ukuntu ngiye kwicara. Ndicara hafi ye ndi kumureba neza. Wabyumvise? Wowe ukoresha ushoboye iyo sura yawe imeze gutyo nk'igitera. Uyigize hirya utakomeza kumvangira. Urumva? Ushize ro karifashe karaza akihakuturebuzwa cyane kandi uwo munwa wuzibe dore ko ufite umuntu umeze nk'uwikinyogote. Hasoni, herega karifashe karagenda muri karitsiye kagenda kanse bya kavuga ukuntu ngo nkundana ngo natice. Namaze niba dukundana. Ni njye wase wiremye. Umva uko umuntu aremetse agomba kugukoresha we. Niba ngera yo tica kampamanuta y'ubuntu ndamaze kandi amanana yakoreye. Cyo kuvuga ngo ngenda ntakaye. Ntakaye se telefone zazi iki. Amasomo yose twigaje nyandika muri telefone. Wese ntiyigishiriza kuri mashini. Erega ni korona buhanga. Shagaje urambye nako utagize pe gusa tebuka. Burakari we erega buri muntu wese afite ubuntu Imana yamuremye. Hari uburyo Imana ikurema neza urumva. Buri wese akumva arakwifuje. Niyo mpamvu nkubwira ngo ayo maso yawe ujye ushaka amarine tuyambika cyangwa se niba byanze bazayatobore. Ndakuyamye kandi tugiye kwicara iruhande rwa tica ariko witware neza. Oh gaju gaju meze ute se agasaha keza agatelefone ariko hagati ikibuno ndabona cyaraje duhere yana ndabona natwo uba kubise uto ahubwo ngira vumo bereshe bataramubona si byose buraka narakwiyamye n'ikindi gihe ndongera ndakwiyama nuko ngo uko kagenda kagera mu mudugudu kagenda kirata gaju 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 n'ishuti yanjye gaju ni rwamukora komesatsi umva kubwire gye ntago ndi muri rwa rwego rwaza nshuti zawe mbi wirirwa ukorakora wanjije ubwo nkubwo ticara mutabibonye uri kunkora ntiyagira ngo turi nshutira buraka nuramukumbujije umugati nza kuvunagura kandi nza kuvunagura nta gukoze tugende ariko kuri kondisiyo witware neza kandi byo kongera kundeba nundebe ibyo byiso byawe ndabijomba mu rushenge ndanarufite narwitwaje gaju usiga ugenda n'inshinge zo kunyenda ujomba abantu ubwo bugome abwize ryari umva kandi ubunwa rugira wagira ngo umunwa rwo nta speed gavana rugira kumuragira ngo babyumve uko nyena ngenda n'inshinge tugende vuba wifata gasatwa ibyo Ayaya mbega umunsi ako ari umwana mperutse kubona muri classe mwana uteye neza mana iravuga ngo ninge ntanga ubuzima uyu munsi nange ninge ntanga inota uraha mwana ateye neza pe namubonye imiterere ye ikibuno ahantu hose urabazankuraho inota ako nange ntago azancika burya niko bimeze reka ataye umwanya niga nahawe akazi kanjye nzagakuramo n'ibindi amwana nitwaye neza yambera n'umugore bwiza bwe rwose burahebuje ko byagenda kose haba mu kizami haba hehe amanota nzayamuha nta kundi n'ukuzuza yakiga atakiga uriyawe n'uwa mbere nta kindi gisegeye byose ko bizagenda kose ibizami byose nshakana na mukopeza ari kubikora cyangwa agenda nayamuha kuko mu kigo hose baranyemera ndategura ntibategure amwana ni mwiza ndamwemera cyane byiza umuntu agomba kuba kubyizirekaho ko byagenda kose gose uramwana we nabganiriye n'ababyeyi barambwaga nta kintu bitwaye rega n'undi nta kundi rwose bimeze kanze ndiye bava amanota yagizera muri database muri computer afite 5 aya ndayahindura muhe 15 kuri 15 muri biology ndabona afite 3 reka ntabwo umwana mwiza aza rwose nkurape esheke ntabwo yayigira ho kugira ngo agire sheke nareka n'akazi oya ntiyagire sheke ariko ngomba no kumuganiriza aya manota ntago ari ay'umuntu rwose iyi kurya ni ukwishyura rwose iyo umuntu ariye agomba no kwishyura kandi burya ngo uko byagenda kose ariko biriya bihungu uko byagenda kose ntago nshobora kuzemera kubiha amanota kuko hari umugani umwe data yambwiye ngo njye ntera ibuye rimwe ryice inyoni ebyiri bisobanuye iki rero mu kazi k'ubwarimu no kwigisha nko kuyu mugore da ndamwegukanye amanota yanjye
umugore wanje. Hari n'ikindi kintu numvise. Numvise kuri amwana rwose ari mubera rugo. Uko nakora imirimo yo mu rugo rwose ngo kayinoza neza cyane. Nzakomeza ngende muha amanota yanjye. Eh nabonye teye neza afite mu kanwa heza afite amabuno mabuno manini wajya ngo yariremye pe uriya we amabuno ye ubwiza bwe uzamuha amanota n'andi y'ubuntu good morning teacher baramutsirata mukobwa mwiza yo wivugira ikinyarwanda dore cyongereza kera kugora ariko teacher kuzuje gaje wenyine nge nago ndi kugaragara ngo nange nsuza baze saho ngahose Mujya kuba mwareremwe nabi barabaremye izo barirenze ariko amasara no munwa mubi sangwa sayo kwakireba nakubonye waramutse nawe ako tica ngo na uganiye nawe pe ko kireba se nyine y'umuntu aza kumenya azavukira ari mu byarwe na president w'igihugu cyacu cyangwa se akabyarwa na president wa America ntabwo rero uko asuku nguko ari we wiremye ku buryo wavuga ngo ko kireba ngo nguyu no n'umuntu Cecere mukobwa mwiza. Abenye rwose nabwiraga pe. Nabyutse naberega. Byutse tsaye ibintu by'ibisitaza, kora nibibazo. Ako nyine musigamye intera. Wa mpungu wa murekuye. Musigamye intera. Ntiwakiga rwose umufasheho pe. Ko byagenda kose rero. Nawe kandi namubonye. Umuhungu wacu mwiza. Yigira ku ruhande. Nawe nagusuhuje. Uraho neza kandi. Gaju, uzi gukinyiza icari gihese. Igihese ni so wanyu wose ndatambaye box. Ndijewe. Igihese mu wanyu he. Kandi rakakubwira, oh umwana utawugabanye, baza ucaho. Sanowe. Uvuze? Ngo gihese. Umva rukara. Nako kazungu we. Ndakuruka nica kuri iki kigo cyangwa ngusibe.